Yes, tubahaye ikaze abakurikiranye BTN uyu no mwanya w'ikiganiro The Profile nk'uko mumaze kubimenyera ni ikiganiro gitambuka ku wa gatatu isaha y'isamoya n'igice za nimugoroba ni ikiganiro rero mpa muri kumwe nanjye Jean-François Régis Ndayisenga gahunda rero ni ya yindi ntabwo tujya tubavangavangira cyane n'amazina yamenyekanye cyangwa se ibikorwa byamenyekanye ariko amazina yabanyirabye atarigeze amenyekana kuri uyu munsi twanyarukiye Nyamirambo turi kumwe n'umuprofete wamenyekanye cyane n'umuhanuzi ahanurira abantu benshi namwe mudukurikiye wasanga arimo abo yahanuriye uyu munsi twasuye prophète Eric Sultan Eric tubahaye ikaze kuri BTN mu kiganiro The Profile urakoze cyane Regis mugishemana be kuri wowe muratangira mwibwira abadukurikiye wenda nubwo nabavuze na introduije murabibwira aho mabwire Eric ni muntu ki Prophète Sultan Eric nkuko mwabyumvise numuhanuzi umuhanuzi numuntu ufite impano iyo guhanura wahamagariwe guhanura wahamagariwe gukiza abarwayi n'uwumva imana muri make icyo imana ikubwira abantu bayo byaba byiza byaba bibi kwa kubakosora numva hanini wari wo mwirondoro wanje uretse ko ari ndi myirondoro myinshi uwo niwe wibanze turaza no kuvuga n'indi wenda ubundi mu kiganiro cyacu mbere yuko tugaruka kucyo umuntu ari cyo cyangwa uwo umuntu ari we kuri uyu munsi duhera mbere yuko Eric aba umuhanuzi wabayeho gute ubuzima bwawe bwari hehe byagenze gute like mbere yuko uba umuhanuzi wakoraga iki wenda uratubwira nimba utuzi wakoze hanyuma natubwire nimba hari ingorane wenda wagiye uhuriramo nazo kugeza kuri uyu munsi ubaye umuhanuzi okay urakoze cyane nakoze utuzi twinshi navuga ko navukiye mu muryango w'abakristo aho bantuje kubaha imana aho bantuje ko nkwiye gukorera imana ariko ntabwo rero bikuzemo nakundaga bibiliya mama ari mu bantu batumye nkunda imana buryazanaga ibyo kurya bihashye yatubwira ko ari Yesu ayimuhaye so nkura rero numva ko Yesu ni umuntu mwiza nkura numva nshaka kumumenya nshaka kumenya ibyo ashaka ibyo akunda nanyuze rero madini menshi ariko ngenda struggling ntaramenya neza Yesu navuga ko aho hose nanyuze ntago nagize amahirwe yo kumenya neza Yesu ariko ndashima Imana ko nageze mitorero ryitwa Good News aho basa nk'abakuyeho igitwikirizo kiri ku maso menya uwo Yesu ari we menya imbabazi ze menya ko yapfira ibyaha byanjye by'ejo hashize by'uyu munsi n'iby'ejo hazaza ibyo rero kubimenya byatumye nkanguka numva ko mpamagariwe kubibwira abantu bose numva ko isi nyiri mu mwenda kuko hari ubuzima bwa mbere yo gukizwa mbere yo kumenya Yesu na n'ubuzima bwo mu idini ubuzima bwanjye bwa gikristo ufite ibice bibiri hari igice cya mbere ndi umunyedi utazi ibyarimo ukunze imana cyane no gukora ibyo ishaka hari n'ikindi gika cya kabiri no kumenya iyo usenga iyariyo ariyo mana si wa Yesu no kumenya icyo Yesu yadukoreye cyangwa se kumenya icyo imana dukoreye muri kristo mbere nabaga mfite ubwoba bwo kurimbuka nyuma yaho nza kumenya ko Yesu yarimbutse umwanya wanjye icyo kiri mu bintu byatumye mba umukozi w'Imana hari uburyo birira Imana mpamagayemo yampamagaye binyuze mu byanditswe nk'uko ibyanditswe bivuga ngo mugende mubwirize amahanga yose uwizera azakizwa utizera azacirwaho iteka mubabwirize ubutumwa bwiza bw'ibyo Yesu yakoze ariko nanone hari n'iyerekwa nagize ubwo nari ndyamye ndetse hari n'abahanuzi benshi bagiye bambwira ko uzava mu muhanuzi ukomeye ngira amayerekwa nabonye marayika w'Imana mbwira umuhamagaro ufite uzava mu muhanuzi uzakiza abarwayi uhawe impano izi n'izi ndetse ngenda numva n'ijwi ry'umwuka inshuro nyinshi ariko byanteraga ubwoba bitewe n'uko numvaga ko no kwigereranya no kwigira uwo ntari we ariko none ntangiye kujya ngira visions ntangiye kujya numva ijwi mbona aho abantu ibintu so impamvu rero natinye nuko mbere yuko mba uwo ndi uyu munsi nubwo navukiye mu muryango wa gikristo ariko hari n'ubuzima nanyuzemo bwa gisore aho ntasenze
aho twabagaho ubuzima navuga ko ari ubuzima bw'umwanda mayoga matabi umoji n'ibindi byose nk'ibyo umuntu udasenga ibyo bihere nabibayemo imyaka 10 namaze imyaka 10 ntasenga ntazi n'umuryango mu rusengero munsi nasubiye mu rusengero rimwe nayisengumamo ariko narahatinya ko nari nzi ko umunsi nasubiye yo rimwe nzafatirwa so rero iyo myaka 10 ntasenga navuga ko nabanje navuyemo niga ndangiza ibyo kwiga ndeka ibyo gusenga mba ubuzima navuga ko mfite igice ibice by'ibyo nakoze ni ibice bibiri hari ubuzima bw'ubukoboyi hakabaho n'ubuzima bwo gukora amafaranga mu buryo buri legale rero uburyo buri legale nibwo ndashaka kuvuga ikindi gice kindi cy'ubukoboyi tuzakivugaho mu gihe kizaza nakoze nize ubundi bijyanye na mécanique générale niganiyo bokamana so rero mu bijyanye n'ibitari bokamana nakoze bijyanye hanini nibyo nize mécanique générale hari kubiyemo n'iby'ubukanishi nabonyemo amafaranga mu byukuri menshi uretse ko nari muto ntago nabashije kuyarinda neza nyuma yaho nza guhura na groupe y'abantu babi babanywa inzoga bituma ntakaza ku kazi naje gucuruza mu modoka nabyo bisa nkaho bipfuye nyuma yaho mbere y'ibyo ngibyo ariko nabaye n'umukwafere ariko na mbere yaho ndi muto nacuruje ibintu byinshi nabaye mu cordonier suko mu rugo bakennye papa yari umukire mama nawe ntacyo yarabaye ariko numvaga ko mu buto bwanjye nkwiye gukorera amafaranga nkagira amafaranga yanjye numva ku dependa kwa byeye igihe kinini bidakwiye nabaye mu cordonier nabaye umucuruzi w'ipano icyo gihe babyitaga ipano mu minsi yashize babyitaga ikarto cyuruza amatabi n'ibindi yewe nanacuruje n'urumogi ariko igihe gito ko polisi byabaye ikibazo nsa nkaho mbyiyore ni groupe mbi yari ibinteye ariko ari nicyo nashakaga n'amafaranga nabaye umucuruzi w'ibi biva Congo bizana Kigali hari gihe nigeze kumenyekana nk'umucuruzi hano uzana amanido uzana ibitenge ibyo byose kwari gushaka ubuzima nabonagamo amafaranga ariko still bya bigare burya nakunze guhura n'amagroupe y'abantu batari beza batuma ntakaza intego nari mfite tuvuge nandi gucuruza byagendaga mpuye n'umuntu anzaniye abandi bashuti be birangiye kakazi nkavuyeho nta nunyirukanye bite niko tujye mu mayoga birangiye kakazi tukarangije so nkarangije navuga ko rero n'abadukurikiranye cyane cyane b'urubyiruko inshuti wirinde kugira uhereza amahirwe kwinjira mu buzima bwawe utabanje kumutekereza kuko inshuti zirahindura iyo uhuye n'umuntu mwiza ubuzima bwawe burahinduka iyo uhuye n'umuntu mubi nubwo waba uri umuntu mwiza ubuzima bwawe buba bubi ni ukuvuga ngo ihene mbi ntawizirikira aho inziza iri ubuzima bwanjye bwagiye bwangirika bitewe n'abantu nagiye mpura nabo ariko nanone bwahindutse bwiza bitewe n'abantu nahuye nabo shima imana rero ko ninjiye mu iyobokamana ahantu hari abantu beza batumye ngira focus mbere yuko twinjira mu buzima bw'iyobokamana igihe wari umaze gukizwa umaze kwakira Yesu watangiye noneho kureka izo ngeso mbi wari urimo turagira ngo utubwire iyo myaka 10 wamaze nta mahirwe akomeye wigeze ubonamo ngo yapfushe ubusa cyangwa se nk'ibintu bikomeye waba warahuriyemo nabyo urugero nk'igifungo iki byose muri iyo myaka 10 iyo myaka 10 nanyuze mu bihe bibi byinshi haraho nafunzwe ariko ntabwo nigeze nkatirwa ndumva nafunzwemo kabiri haraho nasinze baramfunga hari naho twakoresheje inyandiko mpimbano baba baramfunze uretse ko bisa nkaho njyewe ntabwo nari ndimo mu kigare neza bamfungana na bya bigare nyine nahoze nkubwira cyangwa nahoze mvuga
byaba bandi bakora nyine ibyo ngibyo nibyo mvuga kwigendana n'umuntu nubwo abudakora nk'ibyo akora yubaje kumufata nabe baragufata so navuga ko nafunzwe uretse ko ntago nigeze nkatirwa ikindi inzoga zaranyangizaga cyane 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 pe bibiliya ntabwo ituza kunywa inzoga itubwiraho bwubi bw'inzoga uyu munsi ntabwo nkunywa inzoga kuko bibiliya zimbujije ahubwo nazo ubwazo zambwiye ko ari mbi iyo nsubije amaso inyuma ibihe by'umubabaro bitewe n'inzoga nanywaga amakosa nakoze numva ko nagira inamba abantu benshi ko badakwiye kuba banywa inzoga kuko abanzi icyo gihe bavuga ngo uyu muntu kabisa yaranyweye zaramwangizaga uyu muntu yarahindutse nagira rero inama abadukurikiranye ko wowe uvuga ngo uranywa gake unywa gake yego ariko ukumva inyota nibwirushijeho kuba nyinshi kugeza aho wisanga unyweye n'amacupa n'icumi kandi yubaye umunywi mu by'ukuri ntushobora kuzavamo umuntu ukomeye iyo ushaka umuntu ukomeye wirinda kumunywa sindi kujajinga n'inama njya ahanini bibiliya ivuga ngo vino n'umukobanyi ushukwa nazo cyangwa se ushukwa ngo vino n'umukobanyi inzoga zirakubaganisha ushukwa nazo ntagira ubwenge ni nk'urugero ni nk'uko wasoma nk'uko fashe inoji ugasomaho ukomeza usoma ukomeza ushukwa nayo icyo ikubyarira nuko wabyimba inda hanyuma rero ukomeje gushukwa n'inzoga uburyo ki ibira mu kirahure iryoshye birangira ubuze ubwenge ari byo birangira ukubaganye Pawulo yavuze ko zikubaganisha rero navuga ko mu buzima bwa mbere yo gukizwa ikintu hanini numva kibi gikomeye cyambayeho nicyo ngicyo icyo byo gufungwa byo ntabwo ari big deal cyane kuko ntabwo natinzemo uretse wenda gutakaza akazi cyangwa se harandi reka wenda mbivuge nko kubu ngubu bajya babivuga hari amabara wigeze ukora kubera inzoga kugeza n'ubu ngubu uvuga ati ibi bintu ndabyicuza kuko nabikoze kubera inzoga ntabwo ndi kubyibuka neza ariko ni menshi pe twakoze amabara menshi ariko ibara rimwe nibuka umunsi umwe twanyweye inzoga ndi kumwe n'umushuti wanjye ntari buvuge izina kubera gusinda cyane no kwizerwa tujya ahitwa Gascar nabaye nk'ujya kwinjira kuko nari nasinze nsa nk'uwinjira iwe babaransunitse mushuti wanjye bararakaye cyane agenda kubataka bamukubita hasi neza neza hano abanza kano hasi harabyimbagera twatashye nese mujyana Cadillac yabonye ukuntu twabaye banga ko twinjira ubwo icyo gihe sinzi uko twageze mu rugo icyabayeho nuko nababaye yabyutse yabyimbye buri munsi yo nibutse icyo kintu numva mbabaye ni byinshi twakoze dukoreshejwe n'inzoga bibi byinshi bibi pe na n'uyu munsi nakwicuza ariko numva ko wenda kukwigira ari gito icyungi cy'ubwacyo kirahagije gutuma abo waguriye ubwabyo bagwa mu mutego navuga ko urupfu bababazwa banangije abantu mu gihe cyanjye benshi narushaga amafaranga kuko benshi narabaguriraga ariko nabagambica nanjye kandi ntisize so navuga ko rero inzoga twe twazinywaga nabi ku buryo zatwangije urwo rwibutsa hanini mu buzima hari amahirwe wigeze wenda ugira utigeze ufata cyangwa se wapfushije ubusa ku buryo n'uyu munsi wenda utekereza ukavuga ngo ari amahirwe kiriya gihe iyo nyakoresha nibura ubu ngubu wenda hari aho mba ndi hatari aha ngaha ayo mahirwe harayo buri munsi mba ubuzima buticuza navuga ko ndi umuntu wa mbere ufite feva ku mana hari byinshi dukora tukicuza ariko ibyo nakoze hanini bisa nkaho bitanyiciye amahirwe kuko ngiye mbona ahubwo na byaransunikira kujya muri destin byansunikira kuba wowe navukiye kuba we namenye ko navukiye kuba umukozi w'imana navukiye kuba umuhanuzi so ibyo nashaka kuba byo ntabaye byo
numva bitakimbabaje bitambabaza bitewe nuko namenye icyo navukiye kuba cyo icyo navuga ndashima Imana cyane ko yo ubwayo nubwo nagiye kure yayo yinyobora kugezaho neza ingeza hahandi ariho ndi uyu munsi kuba umukozi wayo mba numva nicyo kintu nzi gukora mba numva suko ntazi ibintu byinshi nkora business nyinshi mfite companies zigera muri enye zikorera bitandukanye nkora amafaranga ariko navuga ko ibyo byose nubwo mbikora numva ko ni accessoire ni ibintu byo ku ruhande byo kwiyamiza ni nkuko umuntu arya shikareti avuga ngo shikareti ntagari ibyo kurya bitunga umubiri havamo amafaranga menshi kuko ni companies zicuruza hanini ama services runaka ariyo dufite ifasha abantu kubona akazi muri Europe harizo dufasha abacuruzi gura n'abandi bandi bacuruzi ndetse nizo dukora zo gukora ama software amwe atandukanye menshi havamo amafaranga mu byukuri ariko ibyo byose nubwo mbikora nubwo hari abamfata bambwira ngo mbe umukuru wa makampani ya bamwe namwe ibyo byose numva koko ni byiza kubiwamo ariko ikintu kiruta ibindi mbona nagiyemo ntashaka kuzicuza kandi mba numva ko kabisa inkweto yahuye bonye yayo no kuba umupaste no kuba umuhanuzi so rero ntago njya nicuza numva nta mahirwe natakaje buri muntu wese yakiri umwana bafite inzozi inzozi za prophète Eric Sultan akiri umwana wigeze na rimwe witekereza mu bijyanye no gukorera Imana cyangwa hari izindi nzozi wari ufite ukavuga wenda nshaka kuzakora ibi ngibi inzozi zarebyiri nafite inzozi zo kumukiranutsi izo zo zagezweho kuko ndi umukiranutsi bitewe no kwizera amaraso ya Yesu izi nzozi zakawe nari mfite numva gashaka kuza umutekinisiye ukomeye nta byubahiti byari biriho icyo gihe koranabuhanga ryari rihari mu myaka yanjye mito no kuba umuntu ari umutekinisiye mu bintu runaka mekanike elektronike elektrisite so muri ibyo nifuza kuzabamo ikintu kimwe izo nzozi zagezweho ndi umutekinisiye nize mekanike general bivuze ngo nabigezeho ariko bigeze hagati nagize izindi nzozi zituma izo ngizo zihira izo nari mfite ndi muto mu myaka 10 zindu ku busa naje kugira inzozi zo kumukozi w'Imana ndi muto ndibuka no muri iyo myaka yose navuze nko amayoga matabi iyo najyaga kwifotoza nta foto nimwe mfite ikirahure cya mitsingi cyangwa cy'inzoga nta ni foto nimwe mfite mu itabi icyo gihe kuko nahoraga ntekereza ngo nashatse no kwitobora ugutwi ariko nkajya numva mu minsi izaza nzandi pasiteri nzajya mpagara imbere y'abantu gute ntoboye gutwi sinzi umuntu nta muntu wari warabimbwiye icyo gihe babimbwiye nyuma ko nza pasiteri ariko na mbere ko babimbwira bambwira ko nza muhanuzi nabyiyumvagamo nari mfite izo nzozi uretse ko ntabwo nari mfite inzozi zo kuba pasiteri mu by'ukuri udafite icyo amariye abo ayobora numvaga ko Imana igomba kuma ibikoresho arizo mpano arizo mbaraga nka pasiteri mu by'ukuri utavuga gusa ahubwo ugaragaza ibimenyetso n'ibitangaza rero izo nzozi nazo zagezweho uretse ko ziri ku kamezire gatoya saha gusa n'ahandi nifuza kugera kuri dimension zindi urugendo mu mwibwiriza butumwa cyangwa se mu bijyanye n'ubuhanuzi no gukorera Imana wenda uratubwira igihe ubimazemo igihe icyo gihe winjiye mu rusengero nyuma y'imyaka 10 utaruherukamo ugafatirwamo karugumamo byari ryari urwo rugendo noneho kugeza uyu munsi rwagenze gute hari challenges wahuriyemo nazo muri urwo rugendo kugeza kuri uyu munsi natangiye urugendo rwo gusubira mu rusengero muri 2008 hari kuri veye ya 2008 ndi kwinjira ya 2007 irangira turi muri veye ishyira 2008 ninjiramo kuva icyo gihe nibwo natangira no gusenga gahorogoro ariko nibuka ikintu kimwe mama yajyaga tubwira turi bato yuko aho urangirije umwaka ariho uzarangiriza undi ugiye gutangira
So numvaga nshaka ndambi ubuzima bwo kudasenga njayo koko ibyo mama yatubwiye byambayeho kuva icyo gihe nta handi ndangiriza umwaka kuva icyo gihe nabaye ugenda zamuka mu byo gusenga nahuye rero n'intambara nyinshi hari inshuti natandukanye nazo mu iyo minsi ndababara bikomeye ariko nanone byagiye bisunikira mu mana hari inshuti ebyiri nabuze ngitangira gusenga ntangira gusenga cyane nari ndi muri India hari urugendo n'mfitemo hari byo nari ndimo muri India niho natangiye gusenga bikomeye ngarutse nanga abantu baratangara babona narahindutse sinywe inzoga sinkijya muri bya bigare babona meza narashize atanu baravuga ati wamunasiga asenga ariko nahuye n'amagorwa nahuye n'ubukene bwinshi so navuga ko nahuye n'amagorwa akomeye nyitangira gusenga ariko nyuma mvuye mu ishuri rya Bibiliya ibintu byagenze neza nkuko nawe ubibona nta kindi cyatumye bigenda neza nuko icyo gihe nafashe igihe cyo kwiga inyigisho zo kwizera kigena ndi kwiga kubaho gusubuzima bwo kwizera ni mpamvu nakenye naje gushaka akazi yego ngenda nkabura ariko ndavuga ngo ngiye gushaka inyigisho zinyigisha uburyo umuntu ashobora kubaho ubuzima bwo kwizera nubwo yaba yabuze akazi akabaho ateskrotse akabaho atambuye akabaho atasabirije so izo nyigisho nizo zimbeshejeho nizo nyigisha n'abantu benshi bagenda babona ubuzima bwabo buhinduka amagorwa nahuye nayo nayo ngaya hanini gusa kintu wenda navuga cyambabaje muri iyo myaka yose cyane cyane mu iby'umurimo no gusengera umuntu urwaye bakamamagara bambwira ko yapfuye biri mu bintu byambabaje duhora n'ibikomere mu murimo especially abanyempano uyu munsi usengera umuntu agakira ugasengera undagakira ugasengera undagakira kandi ari amakesa akomeye bagakira aho ngaho kokanye instantly unda kaza afite agakese twita ko kakandi ari gatoye kumva ngo arapfuye rero harimo ibyishimo mu uyu murimo ariko akabamo n'umubabaro ariko ibyo ni muri rusange n'abaganga nabo nuko numva ari ibyo hanini byambabaje n'amagorwa nahuye nayo mu uyu murimo abantu benshi cyane cyane mvuze ngo abadasenga ntaba mbeshye cyangwa se abatizera cyane ibintu byo gusenga kuri ubu ngubu batekereza insengero cyangwa se churches amadini nka business ibyo bintu nkawo birimo birahura koko abavuga ko ari business ntago bibeshya nta nubwo babeshye ahubwo bavuga ko church atari business nibo babeshya ndi pastor aba pastor barahembwa Yesu ubwe yaravuze ngo abavuga butumwa bazatungwa n'ubutumwa bwiza so ikintu gitunze umuntu ni business rero abantu bakwiye kujya no mu murimo w'Imana badashaka kuko amafaranga ariko rero nibajye bajyemo banabizi ko bazabona amafaranga nge ninjiyemo ntashaka amafaranga numva ko ari gukorera Imana gusa ariko rero Imana igenda inyereka ko ahubwo ari na business kuko imunsi nubwo ntafite ikindi nkora mbaho mpanurira umuntu byasohora ubwo akibwiriza kamaho n'urugero hawe ngwanuriye ko wenda ujye kubona miliyoni n'urugero idolari cyangwa nubwo aba ari miliyoni y'amanyarwanda nk'umuntu urazi ukambwira ati y'amafaranga wampanuriye nayabonye mu buryo bw'igitangaza ntushobora kumbura ibihumbi ijana iyo mubaye icumi ku munsi abaye miliyoni iyo mubaye makumyabiri abaye miliyoni ebyiri none icyo bibakita iki bakita business abapasiteri barahembwa navuga ko rero kuba bahembwa ubwabyo ni business umupasiteri uvuga ko atari business azange guhembwa ariko uhembwa wese he is a businessman so rero abantu babimenye umurimo w'Imana ni business nta kindi kuri uyu munsi prophète Eric Sultan iyo uvuye mu rusengero iyo usohotse muri Zeal of the Gospel niko hakitwa yego prophète ni muntu ki ubaho ubuzima bumeze gute hanze y'akazi k'ubu prophète ubaho ubuzima bumeze gute ngerageza kuba jyewe ngerageza ku muhanuzi amasaha 24 kuri 28 ariko none nkagerageza kubana n'abantu bose iyo mpuye n'abasore ngerageza kuba nk'umusore nahura n'abagabo nkaba nk'umugabo
mbana cyangwa se ngenda mpindura amasura bitewe naho ngeze ariko ubundi buzima busanzwe nkunda kwiherera nkunda kureba filime cyane iyo ntari gusenga iyo ntari gusoma bibiliya ikindi nkunda kubuma mu nzu nangagura n'abantu benshi bibaye ngombwa imana ibinyemere nabaho ubuzima butagaragara singe no kubwiriza nkaba mu nzu nsenga soma bibiliya medita ndeba na filime mu gihe cy'ikiruhuko ubundi kurya byo ni ibintu bigoranye nananiranye sinjya kenshi hanyuma ariko ikindi kintu nkunda nkunda hagira igihe runaka mpure n'inshuti runaka cyane cyane ifite amafaranga nkunda kugura inshuti numva nagenda nkagura abantu inshuti tukarira ahantu heza bijyanye n'amafaranga mfite numva nishimye ko tubaye inshuti birushijeho uno munsi karibu ujye unyibutsa ntacyo ariko biba mu gihe runaka kuko ntago nkunda gukururana n'abantu cyane ikindi kinshimisha ni ugusharinga ijambo ry'Imana uramutse umbwiye ushaka kumva ijambo ushaka kunkura muri bwa bwinshi nkunda kubamo nkunda kwihereramo numva life yanjye ari iyo ngiyo uretse wenda kureba filme prophet ugukora sport cyangwa ibindi bijyanye nayo sport ntago nkizikora ariko nakoze sport nakoze kung fu nakoze nibi bita wadorio ndetse nabaye mu boxer ndi no mu acrobat ikindi pfa gukora rimwe na rimwe ndaterura ibyuma rimwe na rimwe ariko kugira ngo niyamize umubiri mfite ntabwo usaba gukora siporo cyane ahanini siporo ndayikora kuko mara igihe kinini ngenda n'amaguru ahantu hamwe ndi kubwiriza nshobora kumara amasaha ane ndi kubwiriza n'uvyo nayo ari siporo yes hanyuma abantu bose bajya bagira igihe ba imbaraga z'umubiri zishira bagakenera ikiruhuko kizabukuru icyo kiruhuko nimba weho wumva koko hari igihe uzagera ukagifata muri icyo kiruhuko zakora iki iki kintu nagitekerejeho mu myaka 10 ishize mu byukuri nshobora kuba ntarabonye abayoboke benshi ariko nakoze cyane nashobora kubwiriza amasaha 10 mpagaze ahantu hamwe ntahava icyumweru cyose kigashira nabwirije mu byaro nabwirije abantu bafite inyota yo kumva ubutumwa buvuga kubabarirwa ibyaha kubabarirwa by'iteka naravunitse naririje cyane imyaka 10 mu byukuri yambanye nk'imyaka 40 kuri nge mperutse rero ubuze icyo ngicyo mita nibuka uburyo mperutse gutekereza mu zabukuru cyangwa se pension suko umuntu abananiwe gusa hari igihe umuntu yumva yarakoze yarangije umurimo kuko n'Imana irabivuga ko nubwo utasaza hari igihe nagenewe gukora Imana ishobora kuba yaragennye ko nzakora imyaka 5-20 iyo irangiye urataha cyangwa ikakubwira ngo igihe cyawe cyo gukora cyararangiye so numva ko ikintu nzakora nta kindi no kuba ahantu hamwe nihishe kure cyane hataba abantu habaho n'enjoying a life nsenga soma bible tv yanjye iri hariya n'umuryango wanjye wenda tugana ku musozo w'ikiganiro twari turimo kugirana dusoza hari ubutumwa umutumirwa wacu atanga cyane cyane wenda bwibanda ku rubyiruko kuko nirwo tuba dukeneye ku inspira hanyuma n'umuryango nyarwanda muri rusange ubutumwa nahereza umuryango nyarwanda muri rusange nuko Yesu arabakunda ikindi ntabwo Imana ibarakariye benshi bafite ubwoba ko Imana ibarakariye ariko nta muntu Imana irakariye ibyaha byacu byose bishyize kuri Yesu nuvuga ngo ijuru rero rifite umutima rwose utarakariye abantu bose n'abanyarwanda barimo urubyiruko icyo nabagira inama nuko badapfusha igihe cyabo ubusa igihe kirahenze bakoresha igihe cyabo neza bige kuko navuga ko ubumenyi nizo
imbaraga zituma umuntu azaba ukomeye abakomeye n'ubumenyi bagize urubyiruko rwo mukunde kwiga especially mukunde kwiga bibilia bibilia ni igitabo kidasanzwe uhe n'umuntu kigusobanurira ubuzima bwe bwahinduka ntabwo rwo kwiga ishuri rya bibilia ari by'abasaza ntabwo ari by'abantu babuze ibindi byo kwiga numva ko urubyiruko rwo mu Rwanda nabashishikariza kwiga bibilia banayivanze n'ibindi ariko baniga ishuri rya bibilia bizatuma abanyembaraga ndetse ejo hazaza hazaba heza bitewe nuko bize ishuri rya bibilia Prophète turabashimiye tubashimiye ikiganiro kizatumaze kugirana umwanya wanyu mwaduhaye ino yari inshuro ya mbere kuri BTN mu kiganiro The Profile twizere ko ndikindi gihe nitubatumira muzitaba Yes murakoze ndabashimira ku butumire bwanyu ndetse igihe cyose nanye nzampari ko BTN ndayikunda ndanashimira ubuyobozi bwayo muri rusange bwose Imana ikomeze bagure Murakoze cyane Thank you